Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu nashimwe bene data kuko tugeze nanone muri wa mwanya mwiza Imana iba yaduteguriye umwanya wo kumva ijambo ry'Imana n'umwanya mwiza mujye muwishimira kubera ko muri uyu mwanya tuganira n'Imana Imana ikatubwira icyo ishaka ko twumva kuko natwe tuba twayibwiye kandi n'Imana itwumva mu by'ukuri dukeneye ko Imana itwumva kandi tuyibwira kenshi tuyitakira kenshi tuyitabaza kenshi ni kenshi tuyibwira ibiri mu mitima yacu kandi ni byiza irabikunda ariko natwe tujye tunezezwa no kuyumva tuyumva gute rero tuyumvira mu ijambo ryayo reka dusenge mbere yo kumva icyo Imana yateguriye kuri uyu munsi Mana turagushimye ko tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe uyu ni umwanya dukunda ni umwanya w'ingirakamaro ni umwanya utwigisha ni umwanya utwungura tenyeze kugira ngo ijambo ryawe ryaga kanya mwami rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa imitima yacu igubwe neza twumve twungutse kumve duteye indi ntambwe ijambo ryawe ritubere inkomezi kandi ijwi ryawe nituryumva uyu munsi twe kwinangira ahubwo turyumvire kugira ngo turusheho guhesha icyubahiro no gukora ubushake bwawe njyewe rero nciye bugufi nk'umwana wawe nciye bugufi nk'igikoresho kugira ngo wuvuge kandi twese twumve ndetse n'abazumva ijambo ryawe nyuma nabo bazafashwe na ryo kugira ngo umwami ubushake bwawe bukomeze gukoreka urakoze rero reka duturize imbere yawe icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana rero Imana yashyize ku mutima wanjye kuri uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ni icya kabiri turahera ku murongo wa 41 tugende tugeze ku wa 52 Luka kabiri 41 kugeza 52 reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu yisigarira i Yerusalemu uko umwaka utashye ababyeyi be bajyaga i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika nuko amaze imyaka 12 avutse barazamuka nk'uko umugenzo w'iyo minsi mikuru wari uri bamaze iyo minsi basubirayo uwo mwana Yesu asigara i Yerusalemu ababyeyi be batabizi icyakora bibwiraga yuko ari mu itara ry'abantu bajyanye nabo nuko bagenda urugendo rw'umunsi umwe maze bamushakira muri bene wabo no mu nshuti zabo bamubuze basubira i Yerusalemu bamushaka hashize iminsi itatu bamubona mu rusengero yicaye hagati y'abigishwa abateza amatwi kandi ababaza abamwumvise bose batangazwa n'ubwenge bwe n'ibyo abasubiza bamubonye baratangara nyina aramubaza ati mwana wanjye ni iki cyatumye utugenza utya dore nge na so twagushatse dufite umutima uhagaze arabasubiza ati mwanshakiraga iki ntimuzi yuko binkwiriye kuba mu rugo rwa data ntibasobanukirwa n'iryo jambo ababwiye amanukana nabo agiye i Nazareti agahora bumvira ibyo byose nyina abibika mu mutima we Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu amena iri ni ijambo ry'Imana birashoboka ko wabusanzwe urizi Yesu asigara i Yerusalemu ariko mu by'ukuri hari icyo Imana ishaka kutwigisha muri iri jambo nutega amatwi neza kandi uri bucyumve ibi ni ibintu byabayeho ni ukuvuga ngo buri mwaka habagaho nyine umugenzo wo kujya mu by'iminsi mikuru nyine ya pasika bakajya mu rusengero mu buryo nyine bwo kwizihiza iminsi mikuru
noneho uko umwaka utashye ababyeyi be bajyaga i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika. Noneho ku Yesu amaze imyaka 12 nabwo nyine bajyayo bazamuka nyine nk'uko umugenzo w'iyo minsi mikuru wari uri. Bamaze iyo minsi basubirayo umwana ariko uwo mwana Yesu asigara i Yerusalemu ababyeyi batabizi. Bagiye mu mihango y'idini niko twavuga mu minsi mikuru ya Pasika nk'uko byagendaga nk'uko babikoraga buri mwaka, ariko iki gihe cyo basobanuye neza ko Yesu yari amaze kugira imyaka 12 urumva yari akiri umwana. Nabo baragenda i Yerusalemu mu minsi mikuru, bagezeyo bakora ibyagomba gukorwa nk'uko nyine byari bibitegetswe. Hanyuma igihe birangiye nyine basubira iwabo. Nari mu gusubira iwabo rero Yesu yisigarira i Yerusalemu, bo baragenda asigara batabizi, ntabwo babimenye, ntabwo bamenye uko byagenze. Umwana baramusiga barigendera, ngomu kugenda bakagira ngo ari kumwe nabo, bakagira ngo ari mu kivunge cy'abantu. Nicyo bise ngo itara ry'abantu ni kivunge cy'abantu, nyine urumvaga habaga hari abantu benshi nyine bari kugenda. Kumbi Yesu yisigariye Yerusalemu, naho ababyeyi be bazi ko bari kumwe nawe, bazi ko ari mu bantu hafi aho ngaho bari kugendana. Kumbi yasigaye harimo inyigisho ikomeye. Bene data, harimo inyigisho ikomeye. Hari abantu bafata ibintu bakabigira akamenyero, tumva ko ni ibisanzwe, ndakijijwe, meze neza, ni ibisanzwe, ukigendera mu bisanzwe. Kumbi mu bugingo hari icyangombwa wasize, hari icyo wasize kandi ntunabyitayeho, ushaka no kubimenya. Urumva ari ibisanzwe, uri mu kivunge cy'abantu, uri mu kigare, nuko kandi mu by'ukuri mu mutima wawe nawe urabizi neza ko hari icyo wasize, hari ikibura. Mucekinge bene data, mucekinge neza mu mitima yacu, twicekinge, dusuzume, turebe mu by'ukuri ko icyangombwa icy'ingenzi kikirimo. Kubera ko mu minsi ya none abantu bari kunamuka, bari kunamuka, ugasanga abantu hari ibyo birengagiza kandi babizi, hari ibyo badakora kandi bisabwa n'ijambo ry'Imana, none abantu bakibera mu kigare. Bariya ababyeyi rero nabo bari mu kigare cy'abantu nk'uko babivuze, mu ruvunge, bagendaga mu ruvunge. Ariko mu by'ukuri umwana Yesu ntawe bari kumwe. Hari igihe kigera rero abantu bakagenda mu kivunge, abantu bakagenda mu kivunge, kandi mu by'ukuri imbere nani hari ibyamaze kuvamo. Ahangaha Imana yadusobanuriye cyane, Imana itugirire neza. Ngo icyakora bibwiraga yuko ari mu itara ry'abantu bajyanye nabo, nuko bagenda urugendo rw'umunsi umwe, maze bamushakira muri bene wabo no mu nshuti zabo. Umunsi wose bagenze umunsi wose mu kigare, nta mwana bari kumwe, umwana yisigariye i Yerusalemu, nabo bazi ngo araho ngaho. Bene data, cunga neza, cunga neza aho uhagaze, cunga neza abantu muri kugendana, cunga neza niba utari kugenda nk'uko abandi bagenda gusa, ariko mu by'ukuri indani muri wowe hari ibyo uzi neza nawe ko bidatunganye. Ngo bamushakira mu nshuti zabo no mu baturanyi, niho bari barimo gushakira Yesu. Abantu bashakira agakiza mu katari, hari abantu bahushije inzira, hari abantu Imana idufashe cyane. Nta wundi agakiza kabonerwamo ku ijambo ry'Imana ritubwira uretse muri Yesu Kristo umwana w'Imana. Imana yakunze abari mu isi cyane, yemera gutanga umwana wayo w'ikinege
kugira ngo umwizera wese ubone ubugingo uhoraho. Naho rero agakiza kabonerwa ni muri Yesu Kristo. Wemeye gutanga ubugingo bwe kugira ngo rukore ubwacu naho agakiza kabonerwa. Hari abantu rero bashakira mu bindi nk'uko abagabo bashakiraga Yesu mu baturanyi mu nshuti zabo bibwiraga ko arahari ntabwo ariho yarari. Bamubuze basubira i Yerusalemu bamushaka. Imana ishimwe. Bamubuze basubira i Yerusalemu. Basubira i Yerusalemu bamushaka. Hashize iminsi itatu bamubona mu rusengero yicaye hagati y'abigisha ateze amatwi kandi ababaza. Iminsi itatu. Hashize iminsi itatu bari mu ruzerero bakubita hirya no hino bamushaka ariko yari mu rusengero. Rusengero hari ibanga mwene data, inzu y'Imana hamwe ibanga. Bamusanga mu rusengero kandi wibuke n'ubundi ko ariho bari bagiye mbere. Ariko mu gusohoka mu rusengero bamutamo, hari abantu bajya basiga Yesu mu rusengero bakagenda hanze bakaba rubanda. Simubizi se. Akaba afite Yesu ari mu rusengero, ibikoraga mu rusengero akishima. Abantu batambira Imana agatamba, batanga ubuhamya agafashwa, bashima nuko akanezerwa. Abantu bavuga ibyo Imana yakoze akumva nibyo, ijambo ry'Imana ryavuga akumva nibyo, akumva aranezerewe mu rusengero. Ariko yasohoka akabisigaho, yagera hanze akaba rubanda, akaba nk'abandi bose bibaho. Yagera mu anegurana akanegurana, yagera mu atukana agatukana, yagera mu bazi kwangana akangana cyane, yagera mu bagambana akajyamo, yagera mu bicana akajyamo, yagera mu bajura akajyamo, kandi asohotse mu rusengero. Yasize Yesu bahurira mu rusengero, naho hanze ni wa wundi. Imana idutabare, Imana idutabare. Hari abantu bumva Imana bari mu rusengero gusa, yagera hanze akaba rubanda. Basubira kumushaka, bamusanga mu rusengero ari kumwe n'abigisha, akabateze amatwi ari no kubahata ibibazo. Kandi yari Imana, nukuvuga ibyo bavugaga byose yari abizi, ibyo yabazaga yari afite ibisubizo. Ariko yari umwana w'imyaka 12, noneho abigisha nabo ntibasobanukirwe, ntabwo bari bazi umuntu bari kumwe uwo ari we. Babonaga umwana w'imyaka 12, Yesu se ni umwana? Oya, Yesu ni Imana. Imana idufashe. Ngo abamwumvise bose batangazwa n'ubwenge bwe n'ibyo abasubiza. Ari Imana, ari Imana iri kumwe nabo. Ni abigisha, ni abanyamategeko, ni abamihango y'idini, ni abafarisayo, ni abasadukayo, ni abigishamategeko, ni abatambyi bakuru, ni abanditsi, intiti. Umwana w'imyaka 12 rero abereka ubuhangange bwe. Icyo bakoze ni ugutangara gusa, ariko ntibasobanukiwe. Abantu batajya basobanukirwa, abantu bakavuga ubuhamya, bakavuga itangaza Imana ikora, abantu bagatangara gusa ariko ntibasobanukirwe. Imana idufashe cyane. Hari abantu batajya basobanukirwa ibyo Imana ikora. Hari abantu kugeza uyu munsi badasobanukirwa Imana. Hari abantu badashaka kumenya Imana, hari abantu badashaka kumva ibyayo, hari abantu badashaka guha agaciro Imana n'ukwirinda n'ubuhangange bwayo no gukomera kwayo. Bagatangara gusa cyo kora iyo babonye ibyo ikoze, ariko ntabwo bashaka gusobanukirwa. Imana ibatabare. Babonaga umwana w'imyaka 12 ariko ntiyari uwo bari kureba. Imana idufashe cyane. Nuko bamubonye, abona ababyeyi be bamubonye baratangara. Nyina aramubaza ati, mwana wanjye ni iki cyatumye utugenza utya? Dore nge na so twagushatse dufite umutima uhagaze. Nyina, mwana wanjye ni iki wadukoze rwose?
twashatse hano bose twagize gute twahagaritse imitima nuko Yesu sibyo byitayeho arabasubiza ati mwashakiraga iki ntimuzi yuko avuye kwa mu rugo rwa data ntibasobanukirwa n'iryo jambo ababwiye umwe navugaga ntabwo bari gusobanukirwa na bugingo n'ubu hari abantu rwose pe badashaka gusobanukirwa iby'inzira badashaka gusobanukirwa agakiza twaboneye muri Yesu Kristo badashaka gusobanukirwa imikorere y'Imana badashaka gusobanukirwa bariho Yesu narabwiye ati mwanshakiraga iki ntabwo muzi ko bibwiriye kuba mu nzu ya data ntibasobanukirwa ibyavuze kandi koko ni Yesu Maria yibyariye bari kumurera umwana mwiza ageze mu gihero cyiza imyaka 12 wa mwana utuma ahantu akanyaruka umwana ushimishije ufite ibiganiro byiza uganira nuko bari kumubona ariko muri we ni Imana yagomba kuba umugore wa se yaravuze nyamara ariko ntabwo basobanukiwe bene data Imana iteye gusobanukirwa n'imvugo yayo Imana iteye gusobanukirwa n'imikorere yayo Imana iduha ubwenge bwo kuyisobanukirwa ntabwo basobanukiwe Imana idufashe cyane ngamanukana nabo agiye I Nazareti agahora bumvira umwana wumvira ibyo byose nyina abibika mu mutima we hari ibintu udashaka kwibagirwa ababyeyi cyane cyane hari ibintu nyine batajya bibagirwa Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu amina Yesu nyine akomeza kugwiza ubwenge kandi si no kugwiza yari Imana yari nyiri ubwenge ariko none agakora ashimwa n'Imana n'abantu kuba ngo ntiyabangamaga mu by'ukuri yari intangarugero Imana idufashe rero bene data Imana idushoboze gusobanukirwa iby'iyi nzira Imana iduha ubwenge tusobanukirwa ibyayo Imana iduha ubwenge tuyiha agaciro kuko muri kiragiye pe byari mu gicuku babonaga umwana w'imyaka 12 ariko ubu siko akiri twaramumenye noneho twebwe noneho nta nicyo tuzireguza twe twarahishuriwe twamenye ko ari Imana twamenye ko yaje kuducungura twamenye ko yadupfiriye twamenye ko yatsinze urupfu ni umwami uganje nta mpamvu rero nta mpamvu yo gukomeza gushidikanya nta mpamvu yo gukomeza ko Yesu arakomeye tumwiringire Imana ibahe umugisha tugire ubwenge bwo gusobanukirwa tumenye Imana iyo ari yo tuyifata ukwiri tuyiringire uyifashe niko ikumerera twizere ko ishoboye tuyisunge tuyiyungeho tuyikomezeho ntabwo izaduterana reka dusenge Mana turagushimye Imana ikomeye Imana iri hejuru ya byose hirya yawe nta yindi mana twabonye gukora kwawe wa mana we na n'uyu munsi turacyakubona kuko nta burambirwa kugira neza Imana y'urukundo rwinshi Yesu Imana Yesu urakomeye waratwitangiye watanze ubugingo bwawe kugira ngo ucungure ubwacu ibyo turabizi kandi turabihamya niyo mpamvu tukwiringira uduha ubwenge gukomeza kugusobanukirwa no gukomeza mwami kugukurikira no kugukorera no kukwiringira kuko abakwiringiye ntabwo bakorwa n'isoni urakoze rero kubwira ijambo reka rifashe imitima y'abaryumva n'abazaryumva nabo bazafashwe naryo kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera Babaro